Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira, mbahaye ikaze kandi kuri Hoze TV show. Ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi murabibona yuko ntari njyenyine, ndi kumwe na Sauda, mumaze kumumenyera. Ubushize turi kumwe mu kindi kiganiro twagiranye, ni mutarakibonye gushobora no kunyarukiraho nanone ukongera ukakireba. Uyu munsi rero agiye kutwereka ukuntu umuntu ashobora gutegura beef sizzling mu rugo iwawe, ukuntu ushaka kubikora. Wabikora gute? Ntabwo ari njye wari bubibereke, ni ugiye kudufasha kubitwereka. Muragiye kureba ukuntu nyine ibyo bintu biri buze kuza kugenda. Ikaze kuri mwese. Nongeye kubasuhuza nkuko Hoze yabibabwiye, nitwa Sauda. Uyu munsi tukaba twanyarukiye mu gikoni aho tugiye guteka beef sizzling. Muri beef sizzling turaza gukenera ibi bintu mubona nashyize aha ni ibirungo bitandukanye. Harimo poivro y'icyatsi, y'umuhondo, y'umutuku, ziraboneka mu masoko ahantu hose wazibona. Igitunguru, tukaba dufite curry powder, nako ni akarungo, iyi ni vinaigre na paprika, black pepper na beef masala. Nubwo igishashi cyavuyeho ariko harimo beef masala. Hakaba dufite na soy sauce n'inyama zacu, beef zacu ziri iroti zidafite amagufa. Turaza gukenera n'ifarine nyuma. Mbahaye ikaze rero, muze dutekane. Ni ibintu byoroshye cyane, namwe muzabigerageze mu bitwereke. Kugira ngo inyama zacu zize kugira esthétique, zize gusa neza, biradusaba ko tuzikata mu buryo bugaragara neza. Uko turi bukata inyama nako dukata bya bitunguru byacu n'amapoivro. Turakata utunyama duto dusa nkaho ari tureture kugira ngo bize kuza kuba bisa neza nyuma. Tumaze gukata za nyama zacu, dufite isafuriya hano twateguye. Turahita tuzishyiramo, nta mavuta nta kintu kimwe nashyizemo mu isafuriya. Urashyiramo za nyama, hanyuma ushyiremo n'umunyu bitewe n'umunyu mukunda. Dushyiremo ya vinaigre yacu twari twafashe kugira ngo ize kuzifasha gushya neza. Hanyuma dushyiremo n'amazi. Turahita dushyiramo bya birungo twari twateguye. Harimo ya curry powder yacu, shyiramo gake gahuye n'ibirungo ukunda uko bimeze. Na beef masala, paprika, hanyuma dushyiremo na black pepper. Black pepper igira akantu k'agasenda, bisaba ko ushyiramo bitewe nuko ukunda urusenda. Ushyizemo byinshi biraryana cyane nk'urusenda. Ukabigaragura kugira ngo bya birungo dushyizemo bihure neza. Ukaba upfundikiye iminota 10. Hanyuma turasubira kuri bya birungo byacu hano, za poivro n'ibitunguru tugiye kubikata. Turaza kubishyiramo nyuma biriya bimaze gushya. Muribuka ko nababwiye ko kugira ngo bize gusa neza uko twakase inyama, nako turi buze gukata bya birungo byacu kugira ngo nibimara gushya bibe bisa neza.
ikindi turaza gukoresha ni tungurusumu. Tungurusumu kugira ngo tuze kuzisekura nibwo zishya neza, uzisekure zidataragurika, ushyiramo akunyu gakeya, nibwo uzisekura zikanoga neza. Za nyama zacu zamaze gushya neza, nawe urabyumva iyo zahiye, ubundi ukazikuraho ukajya gukaranga bya bitunguru twatunganyije hariya hirya. Twashyizemo amavuta amaze gushya, dushyiramo karoti n'ibitunguru, bya bindi byose twakase n'aya mapavuro yacu, ubundi tukaza kurindira bigashya. Urabikaranga kugeza bihiye. Iyo bihiye ibitunguru bihindura ibara bikajya gusa nka brown, sinzi ko twabyita mu Kinyarwanda. Hanyuma bya birungo byacu twakaranze, murabona ko byahiye, ibitunguru byahiye n'amapavuro. Njye ntago nkunda amapavuro ahiye cyane, ariko byaterwa nuko ubishaka. Ushatse wazihisha cyane na karoti. Kuko bimaze gushya, turashyiramo za tungurusumu twasekuye. Turongeramo ka black pepper, kuko ibirungo twe twabishyize muri za nyama, ariko hano mu bitunguru nta birimo. Turongeramo dukeya kugira ngo bitaza kuba bitandukanye cyane. Ka black pepper gake, kuko ni agasenda, terwa n'uko ugakunda. Dusubizemo ya curry powder, na beef masala. Tumaze gushyiramo za nyama, turashyiramo soy sauce kugira ngo bize guhindura ibara. Ukabivanga neza kugeza igihe ubonye za nyama zahinda ibara zose. Hanyuma turafata ya farine dushyiremo mu mazi, aya ni amazi asanzwe. Dushyiremo ifarine kugira ngo bize kudufasha ziriya nyama zibe zegeranye n'ibirungo twakoze byose. Turayivanga, nurangiza usukemo. Si ngombwa gusukamo nyinshi.
bon appétit. Merci. Wow. Ushobora kuguta hose. Yummy yummy. Mukora ntinya kubona ibyo mukora mukoresha cyane. Munashaka kubirisha iki? Ushobora kubirisha vegetable rice, umuceri urimo imboga cyangwa se egg fried rice, umuceri urimo amagi cyangwa ukabirisha chips masala cyangwa chips ukwazo. Baryoshye cyane. Baba bakumbuje namwe muzateka iwanyu muzumva ukuntu bimeze.